Nongeye kuguha ikaze udahwema gukurikirana ibiganiro byiza kandi nongeye kugushimira wowe wamaze gukora subscribe kuri YouTube channel yacu. Ikaze rero ku biganiro nababwiye ko tuzajya tuganira ku biganiro bijyanye n'ubuzima ndetse n'imyororokere no kumenya indwara n'imiti igitandukanye ndetse n'akamaro k'ibiribwa bigiye bitandukanye byadufasha kugira ubuzima buzira umuze. Nge nitwirene kamoso ngo ha ikaze. Uyu munsi rero turi buganire kuko wahangana na acide nyinshi mu gifu ukoresheje ibyo kurya. Aside nyinshi mu gifu irangwa na bimwe mu bimenyetso birimo kokera mu gifu, ikirungurira n'ibindi biba byerekana ko yarenze iyikenewe, bityo bikaba byabangamira imikorere y'igifu cyawe. Kuba nyinshi mu gifu biterwa n'ibintu binyuranye, muri byo hakabamo ibyo kurya bitarimo fibre kimwe n'ibinyujijwe mu nganda. Hanazamo kandi ibirungo bimwe na bimwe, kuryagagura buri kanya no kutarya na duke igihe kinini. Kunywa inzoga n'itabi nabyo bishobora kuzamura igipimo cya acide nyinshi mu gifu. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe ibyo wakora mu gihe wumvishe ufite acide nyinshi mu gifu. Ibyo kurya wakoresha ukarwanya acide nyinshi mu gifu. Ikintu cya mbere, kunywa amazi. Nubwo iyo acide yamaze kuzamuka cyane ntacyo amazi ayikoraho, ariko amazi ni urukingo rurinda ko acide yo mu gifu yazamuka. Kunywa amazi byibuze ibirahuri bibiri mu gitondo bizakurinda acide yo mu gifu kuba yazamuka. Icya kabiri ni umwenya. Umwenya uzwiho kuba ari ikirungo cyo mu cyayi ndetse ukaba n'umuti w'indwara zinyuranye zo mu mihogo. Niba wumva acide yazamutse mu gifu, hekenya byibuze utubabi tw'umwenya umira amazi, uzoroherwa. Cya gatatu ni amata. Birazwi ko abantu benshi barwara igifu banywa amata iyo cyazamutse. Mu gihe rero wumva bije cyangwa haje ikirungurira, unywa byibuze inshyushyu ndetse no mu gihe umaze kurya uyirenze ku biryo. Mu gihe usanzwe ugira icyo kibazo cyo kugira acide nyinshi mu gifu, icyo kibazo kizakemuka. Icya kane ni vinaigre. Vinaigre nubwo nayo ari acide, ariko kuyifata uri kurya bituma acide yo mu gifu yari gukorwa mu igogorwa idakorwa. Ibiyiko byibuze bibiri kuri buri funguro birahagije kukurinda acide nyinshi mu gifu. Ushobora kuyishyira mu byo kurya cyangwa ukayivanga n'amazi unywa nyuma yo kurya. Icya kane, icya gatanu ni tangawizi. Tangawizi izwi nk'ikirungo cy'icyayi, aho benshi ariho bayikoresha. Mu kuyikoresha ngo urwanye acide nyinshi mu gifu, bisaba kuyivanga n'amazi unywa nyuma yo kurya cyangwa se ukavanga agafu kayo mu byo kurya. Cya gatandatu ni igikakarubamba. Amata cyangwa umushongi uva mu gikakarubamba nabyo bifasha mu igogorwa, bityo bigatuma igifu kidakora acide irenze igipimo. Nyuma yo gukata ikibabi cyacyo ugatega umushonge uvamo unywa byibuze ikiyiko kuri buri funguro. Ikintu cya karindwi ni inanasi n'amacunga. Ukora umutobe w'inanasi ukawuvangamo uw'amacunga, nuko wajya kunywa kugira ngo urwanye acide nyinshi ukongeramo akunyu gake. Ibi birwanya ko acide yarenga igipimo mu gifu cyawe. Ikintu cya munani, imbuto. Imbuto buriya zigira amazi menshi muri zo, nka cocombre, watermelon nizo zivugwa hano, ndetse ntitwakwibagirwa n'umuneke. Kubirya mbere cyangwa nyuma yo gufungura birwanya acide nyinshi mu gifu. Igitunguru. Usekura cyangwa ugasya igitunguru, nuko ugakamura amazi ukanywa umutobe w'icyo gitunguru. Uretse kwirukana acide nyinshi, binafasha igifu mu kazi
kacyo ko kugogora ibyo wariye. Icya cumi ni bicarbonate. Uyu ni umunyu w'igitangaza kubera imimaro yawo myinshi inyuranye, nawo ni ingenzi by'umwihariko mu kurwanya ikirungurira. Ushobora kurigata cyangwa ukavanga mu mazi ukanywa, birwanya aside nyinshi mu gifu. Tugeze ku musozo rero w'iki kiganiro, nimba iki kiganiro ari icyo cyagufashe wagisangiza abandi, ntiwibagirwe gukora comment na likes ubundi ugasharinga. Nge nitwa Irene Kamoso, ndagushimiye, tuzongere ku munsi w'ejo. Imana ikomeze kuguha ubuzima buzira umuze. Ciao ciao.